nkunda inyama umugabo yazira agapfuye. Niyo mpamvu rero bashyira imbere ibyo bintu bitatu mukihitiramo cyangwa mwashaka cyangwa gikwiriye kuri mwe. Ubwo muratubwira bahisemo hanyuma cyangwa musinyire twinjire no muri abini niba kwandikwa tujye kurahira, murangiza kurahira nanjye byemeze, hanyuma muze kuva hano kwegera ukuboko ibumoso ifatanye n'umugabo hano umugore zamura ikiganza cy'iburyo, indahiro ashatse yandika hariya nimba azi gusoma nimba azizi, hanyuma indahiro ayivuge. Ingabire maze kumva amategeko ategeka abashyingiranywe nemeye ntagaragara mbere umugore tukazabana uko babyiyemeje kandi dukurikije uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. Irangamimerere maze kumva amasezerano Uwingabire Aimable na Furaha Assumpta bagiri imbere yanjye mu ruhande rwa benshi, nshingiye kandi ku bubasha mpabwa n'amategeko, ndemeza ko kuva ubu Uwingabire Aimable umugabo wa Furaha Assumpta kandi Furaha abaye umugore bashyingiranywe nk'uko amategeko ya Repubulika y'u Rwanda abiteganya. I've kissed the moon a million times, danced with angels in the sky. I've seen snowfall in the summertime, felt the healing of the powers above. I've seen the world from the highest mountain, tasted love from the purest fountain. I've seen lips that spark desire, felt the butterflies 100 times. I've even seen miracles, I felt the pain disappear, but still haven't seen anything that amazes me quite like you do. You bring me up when I'm feeling down, you touch me deep, you touch me right, you do the things I've never done. You make me wicked, you make me wild, 'cause baby, you're my number one. I've sailed in a perfect dream, I've seen the sun.
yo kujyana yo kuzabana iteka muri Kristo imbere. Ababizi ko Imana ari yo soko y'urukundo, niyo turi mu mitima yanyu urukundo kandi igenda iri kwiyongera. Niyo yabahuje ndetse bagera no kujya k'uyu munsi. Muje rero namwe kwishimira ndetse no kwiyemera imbere y'ubwonko bw'abakristo ko mushaka kubana iteka mudakurikirana. Kandi dusaba imigisha kugira ngo itagatifuze umubano wanyu, musingize inema zayo ndetse imigisha y'ubwo mugiye gushimira. Niyo mpamvu rero twese abakoraniye hano tugiye gukora umutambagiro kugira ngo ntagatifu ushushanya ndetse n'urugendo rwanyu namwe mugiye gutangira muzasoreza imbere y'Imana muri Yerusalemu yo mu ijuru. Tugiye rero gukora umutambagiro mu byishimo kuri abo nibo badufasha tuganire twirinda tuganira n'Imana. N'ibyishimo ubugingo bwacu bwose, ikuzo rya Nyagasani niridusakareho, bisakare no ku bikorwa byacu byose. Ku izina ry'Imana ingabire ndetse na Sunda Fara uyu munsi wawe w'ibirori.
ngiye kumugenera umufasha bakwiranye. Uhoraho Imana abumba mu gitaka inyamaswa zose zo mu ishyamba n'inyoni zose zo mu kirere, azizanira muntu ngo arebe uko azita amazina. Maze ikinyabuzima cyose kigira izina cyiswe nawe. Umuntu yita amazina ibitungwa byose n'inyoni zose zo mu kirere n'inyamaswa zose zo mu ishyamba. Ariko umuntu ntiyabonamo umufasha bakwiranye. Nuko Uhoraho Imana atera muntu gusinzira ibitotsi bikomeye, arasinzira, afata rumwe mu mbavu ze, maze asubiranya umubiri. Urwo rubavu Uhoraho Imana avanye mu mugabo akoramo umugore, umugore amushyira umugabo. Umugabo ariyamira aravuga ati, noneho dore igufwa ryo mu magufwa yanjye n'umubiri uvuye mu mubiri wanjye, uyu azitwa umugore kuko mu mugabo ari havuye. Nicyo gituma umugabo asiga se na nyina akizirika ku mugore we, bakaba umubiri umwe. Iryo ni ijambo ry'Imana. Abantu bakoze ibyo bakoresha
bagire ibyishimo ndetse n'ababaherekeje. Tumaze kumva amasomo atagatifu dukoranyije aha ngaha yo guhimbaza ibirori bitagatifu bya Imana ndetse n'umuboro byayo wakomeje wakwitayeho ukirukanga ku mugore wenda nawe wiyuze ubwo kuvuga ubwo kumva wakuje usumbye kure cyane izindi nshishiro zose zishobora guhaniramo. Niyo mpamvu ushobora kuva mu ntara imwe tekereza mu Bugesera ukarenga umujyi wa Kigali ugataha unagenze. Tekereza ni mucuru urugendo n'umukizi, ariko kubera ko ukunda burya n'ijisho ikomeye ihuza abantu. Ubwo rukundo rero ruhuza abantu gusa kandi rubishyigikira, ntabwo ari urukundo rurenze rwose, ntabwo ari urwashushushije gusa, ahubwo ni urukundo rw'Imana rwakuyobora bituma agira imbaraga zose zishoboka zituma ashobora kurenga intege ze yose ashobora imbere y'Imana wese uri muri sezerano rye natwe nyine twese tubagerekereje dusingirisha ngaho bahukiye cy'Imana bakora kugerageza n'umuyobozi yagiye ashakishije gukora kwanga imbere y'Imana mbere y'umusaseridoti ndetse n'amaso y'Imana y'abasirikare. Ubufatanye rero Kristo arusezereza igisigaye ararukuza arakomereshe isakaramentu igiye kugirana kugira ngo rero niba Imana itagatifu abatisimu ushobore kubona iteka ridahindukirana kandi munarangize neza imigendere abashakanye. Niyo mpamvu rero mbere y'ikoraniro ry'abakristo nshaka kubabaza mbere y'uko mutekereza mu mutima wanyu ibyerekeranye n'isakaramentu kuva ku bandi Imana ni ku bwabo asubiza ni ku bwabo
dushoboze